na papa rimo gusubiza byo ntabyo ntabyo mfite ariko ye ibyo kumutumera byo byagiye bitangazwa mu bihe bitandukanye ariko koko icyo muvuga nicyo amakuru da dufite nuko umwe mu ntumwa twari kubona no zagizagarariye guverinoma y'u Rwanda ku butegetsi bwagiye usimburana birumvikana nuheruka witwa Joseph Ubonesha wo kugera ku itariki ya 16 z'ukwa gatandatu ubwo na ambasaderi 16 z'ukwa gatandatu 2025 ubwo rero bikumvikana ko birumvikana agiye abanzirizwa n'abandi nka ambasaderi Manuel Kaitana Imanzi ambasaderi Christina Umutoni nyina w'umwami harimo ambasaderi Jacques Bihozagararete ambasaderi Manzi bakuramutsa ndetse na ambasaderi Polisi Deni uko bagiye bakurikirana ariko kandi tunabwire ko ari nabagiye bahagarara numwa abagiye babintumwa za papa mu Rwanda abici baribuka bagiye babona Musenyeri Arnaldo Sanchez Catalan uri intumwa papa kuva ku itariki ya 20 kuva ku itariki ya 28 z'ukwa gatandatu ndatekereza 2023 niba ntibeshye na kabiri ha yasimbuye Musenyeri Andrei Jovsovich nawe wari mu Rwanda bice baribuka Musenyeri Luciano Russo abanci baribuka Musenyeri Anselmo Guido Piccolari Musenyeri Salvatore Penaccio ndetse nabandi noneho rero icyo kibazo koko wibajije tutahamya ko twabona igisubizo nonaha ariko nanone si ikiganiro kimwe cyakorwa bitumye nanjye bitsimbura bingeza ku yandi matsiko birashobo ko tujya tubyumva mu bindi bihugu mu mubano ngo ambasaderi w'igihugu runaka yahamagajwe papa si mu Rwanda kandi nda ntibikabe ariko byigeze bibaho ko papa umuyobozi w'ikirenga wa Vatican ashobora guhamagara intumwa ye non apostolique ubwo kuri urwo rwego tubikore tubyegeze ubu ahubwo ati vuba ubutumwa ndabifite aho ngaho burarangiye igaruka byazambye ntago birimo neza byigeze bibaho yewe biramahire rwose ku makuru ngewe mfite ntago byigeze bibaho nta byavuzwe nta byanditswe nta bihari uretse wenda uko kuzarira mu gusimburana ariko nta wahamagajwe kubera ko byagenze nabi ntawe numvise ntawe nzi ibyo ngibyo umuntu yabibaza ababishinzwe ariko rero nakubwiraga nti aho ngaho turahagenda twibaza tudashaka igisubizo kuko rwose uburyo diplomasi iteye ndetse n'uburyo ubushyinguro bw'inyandiko mpamo bwa Vatikani buteye wahumeze kuvuga ngo imyaka 60 myinshi ariko nagira ngo nkubwire ko kugeza ubu ngubu amabanga hagati ya leta ya Vatikani n'u Rwanda leta y'u Rwanda ntabwo dufite nituragiraho ububasha bwo kuyakoza intuki biracyabitse mu ibanga nyine rikomeye kuko impapuro zifungurwa uko abapapa bagenda bakurikirana ubu ngubu amabanga agezweho dushobora kumenya nageze kuri papa Pio wa 12 ni ukuvuga ku 1957 naho ibindi byose tuvuga ubu ngubu turimo turagerageza kwinjira mu buzima dusangira ibihari ariko tudashobora kugera ku nyandiko mpamo ibyaba byarabaye ibyaba byaravuganywe hagati yabo byo ku rwego rwose bwa diplomasiya ya nyayo ntabwo twapfa kubivuga ntitwapfa kubibona ubu turimo turavuga ibigenda bisohoka nka ha flash info nk'uko mubivuga nk'amatangazo yagiye atangwa nayo akongera akabikwa ariko imishyikirano yagiye iwaho raporo z'abo bantu z'abo bakozi ba ambasaderi na raporo nimwe ubu ngubu dushobora gusoma ngo dore nonse kanaka uko ubutumwa bwe bwagenze mu myaka itatu yagiye mu buryo buzima cyangwa se butari buzima dore undi wagiye w'umunyarwanda uhagarariye u Rwanda kwa papa ashobora kuba atuye akorera ubutumwa mu Butaliyani cyangwa akorera mu kindi gihugu cyangwa se bakabihagarika ibyo ngibyo nabyo nta raporo twari twasoma zabyo nta ushobora kujya kuvuga ngo arabizi biracyabitse by'umwihariko